Reconnaissance zaburi zo gutahura mana wadutabaraga mu minsi ya kera nanone uzaturengere tugeze niyo atukozwe niyo Gideon yatekeje arimo ngo asya ahura ingano ifu kugira ngo ayihungishe abamediyani ngo yahaya uko yasyaga ingano ngo niko bavuga ngo mana ibitangaza tujya twumva ko reya abisiraheli bava mu Egiputa ukabambutsa inyanja itukura imuhengeri muri nyina w'inyanja akavura amazi yatembaga ngo akema nk'ibirundo wagiye he mana ubwo ngo yibuka ibitangaza by'imana imana ihimbazwe cyane kuba bagishije umusozi ubahinda abahivi abaheti abagirugashi abanyemuri abamuwabo abafilisitiya abameleke wagiye he mana yararirimbaga akarimba zaburi yo mu mutima imana imugenderera yumvishe saba ni zaburi ngo zo kwinginga cyo gutahura hakaba igice cya gatatu ce sont les psaumes de penitence ngo ni za zaburi zo gusaba imbabazi zirimo iyo Dawidi yaririmbye ngo ndinde ngo urubanza rw'inyama y'umuntu harimo iyo ngiyo ni de penitence zo gusaba imbabazi hariho izindi za zaburi z'ubucurabwenge nizo zindi mujya mwumva ngo yahimba ngo ubwenge ngo ni zaburi ya dutane iza zindi zahimbisha ubwenge nizo zigize zaburi ngo tugere kuri 89 hasifiwe sana uri 48 turavuga ngo ibuka narimvuze ngo tugera kuri 89 kuri 48 ngwibuka ko nduwigiye gito ngwerega abantu ngo baremeye ubusa ngo ninde uzarama ntafe ngo agakiza ubuzima bwe ubugingo bw'amaboko y'ikuzimu atukuzwe sana izi ziri mu igihe dusomye mu rwandiko Paul yandikiye Timoteo ruriya rwandiko ni rwo yamwandikiye rwa nyuma afunze atekereza ko azapfa batongeye kubonana cyari igihe cy'imbeho aravuga ati Timoteo ashobora kugira ikibazo mu nzira reka mwandikire aravuga ati Timoteo njyewe maze kumera nk'igisukwa ku gicaniro asifuwe sana ngo igihe cyo kugenda kwanje ngo kirageze atari ko hari ibintu bitatu nakoze icya mbere ngo narwanye intambara nziza icya kabiri ngo narinze ibyo kwizera icya gatatu ngo nashoje urugendo rwanjye none igisigaye ni ikamba irihe kamba oyayi siryo ubugingo cyo gukiranuka umucamanza azampa kuri wa munsi nyamara sinje njenyine ni ku bantu bose bazakunda guhishwa kwa Kristo aho niho twasomye n'urwandiko Paul yanditse afunze bwa nyuma adafite icyizere ko azongera kubona Timoteo igihe rero ni iki
tare definition igihe niki igihe ni umwanya ubarwa mu binyagihumbi ni umwanya ubarwa mu binyagihumbi France murayizi ni millénaire tous ça on dit que France ndo bavuga millénaire niyo binyagihumbi tubara mu binyagihumbi niyo millénaire tukayibara mu binyejana niyo siècle tukayibara mu binyacumi haruzi iki cyacumi mu France Qui va me le dire? Pas très bien. C'est une décennie. Ni décennie. Décennie ni miakchumi. Bikabarwa mu myaka mu binyacumi ari zo décennie. Tukamanuka tukabibara mu mwaka. Bikabaniwel, siko. Tukabibara mu kwezi. Kamaswel. Tukabaza mu cumweyo. Ikaba mu cumweyo niki? Ari jambo ryiza gifaransa. Cumweyo. Hebdomadaire. Ah mwabayabongereza ni hebdomadaire bikabarwa mu cumweyo hakaza n'unuho imisi twava ku minsi tukaja ku masaha twava ku masaha tukaja mu minota twava mu minota tukaja mu masegonde twava mu masegonde tukaja mani bamukira yes icyo nico gihe nico gihe bavuga ngo afite imyaka itatu n'amezi atandatu n'iminsi bashoboye ko baranditse n'amasaha yavukiyeho nayo bayavuga ariko kubera kutamenya igihe no kutagiha agaciro uzasanga abantu biyandikishe benshi batazi iminsi ngo yavuze muri 2008 ngo itariki ya mbere mu kwezi kwa mbere nubwo n'umuntu yanditse kuri iyo simvuze ko adashobora kuba yaravutse kuri ico gihe ariko abenshi nabayobewe amatariki bagapfa gukubita itariki ya mbere mu kwezi kwa mbere abenshi nabatazi iminsi uzasanga yaravutse mu kwa munane akiyongerera amezi umunane atigeze yavuka niyo definition nuko igiye kigenda maze imyaka ngo nurugero hano icenda mvuye aho narimba ngize imyaka amezi atanu barampamagaye muri ambassade none ndacategeka kandi ayo ngayo muri ambassade yo kimwayoberwa kimwayoberwa ikindi n'itariki mutekereza mwaziyeho naho mwavuze mwavuye haba nubwo hatabaho mwahibuka barakonje mvuze ukuri uko niko kuri mvuze nubwo kwibagirwa icoco nti wakibagirwa kubera kuba gifashe mu mutwe ukizi neza ikintu kije muri njewe ndakivuga ntitaye uko abisha sinenda kubanezeza sinaje kuba kirigita hoya sinaje kuba kirigita mfite inkota kandi inkota nta muntu uziza hoya uratinyitse kandi jambo ry'Imana ni inkota umuntu uzoza akabahaje mu ijambo ry'Imana nushaka imuzareke kuko je mwayigurira kwikirigita ugaseka birashoboka amatariki ni ikintu gikomeye cyo kumenyekana igiye gifite amahame umunani y'ingenzi ngiye kuyavuga icya mbere ihame rya mbere iki gihe nuko twese ngo igihe kirangana ku bantu bose nicyo gituma n'urubanza ruzangana hano mugira imirimo kimwe n'ahandi hari abafatirwa cyane bakabura n'umwanya wo gusenga bajya bakora no ku cumweru kandi abapasiteri bagasa nabo babemereye ngo turabizi kutaje uboneka tuzi uboneka mu ikanisa ariko umunsi w'Imana pasiteri ntaza gutetera kubera iyi mpamvu Imana yatanze igihe kingana ako kumvikane neza kuva kuri perezida w'ikomeye Leta Zunze za Amerika ukageza ku kimuga cy'igihugu gikenye ku isi ni iki oya gusa Congo iri mu bihugu bikenye icyo ni ukuri itunze mu buryo bwa potentialite ariko mu buryo bufatika irakenye ariko siyo ya nyuma kandi sinenda kuvuga igihugu cya nyuma hano tazakurikirana ni kimwe muri bihugu byegeranye n'u Rwanda ruya ruhande mugiye mushaka mwazaba mukabyo nimba ari Tanzania nimba ari Sudani ntibiyongiyo nimba ari Zambia ni kimwe muri ibyo bihugu ikimuga cyaho ngaho na perezida wa Leta Zunze za Amerika igihe imbere y'Imana kirangana ngishe ikibazo gikomeye no mukubazwa ico twakoze mu gihe tuzabaza nkaho twagihawe rimwe yoni principe ya mbere ingano
mu mirimo Imana izatubaza ntizakubwira ngo wagiraga akazi ka nijoro mwamba naho umuyoboke yagiraga akazi niwe mbaza cyane ukuntu yishigishe nabi naho wowe nari nzi papa kuba muri kampani ihenda kandi ntiwabonaga umwanya none cyarahari ikizamini ndaguha icyawe oya ngo muziza Imana izatubaza ngo izatubaza ibintu bibiri by'ingenzi ngo izatubaza ubutunzi yaduhaye ngo nabo twawufashishije ngo iduhe ikibazo n'igihe cyacu ngo uko twagikoresheje kubera rero ko tukinganya dufite urubanza rusa perezida wa Leta Zunze za Amerika n'umukene wo muri Kenya imbere y'urubanza raporo bazaba banganya gutanga raporo ariko uyu munsi ntibayitanga rimwe kimwe perezida wa Amerika muramuzi byabazwa icyo ni cya mbere icya kabiri igi kigenwa n'Imana ariko kigakoreshwa n'abantu icyo mucumve neza nta muntu ushobora kubona igihe ngo akigure nta wagisaba nta wese yagiha kuko ari Imana ikigena ariko kugikoresha ni twebwe tugomba kugikoresha uvuze ngo ndaryamba kuva mu gitondo nta muntu wakubyutsa Salomo yaranditse ngo umunyabute ngo azayikaraga ku gitanda ngo akabye kwa mapata y'urugi azayikaraga ku gitanda umunyabute ahindukira ngo akakujya kwa mapata y'urugi turakingura urugi ngo ni kumunyabutameze adagira ucyara ngo yakaraga tabasore baba muri uyu mugi bafite ikibazo cyo kudakora kimubafite kandi ntashobora kureka kudakora ngo areke kugira ibindi akora mucimba cyo gukora ntashobora kwiba ashobora kunywa urumogi kugira ngo yidoroge ashobora kubeshya nta kintu atakora kubera ko ntiyakoze naho umuntu akora aba ari okipe Imana niyige n'igihe nshobora kwemera kubumvuga butumwa cyangwa nkabyanga mwari kuntumira igihe cyari gihari ariko abagira ngo sinzaboneka mwari kuba namwe mwarumvise ko nza hano ntimunyiteho kandi igihe gihari kigenwa n'ikigenwa n'Imana ariko mu kugikoresha ni twebwe dufite urufunguzo rwacu cyo ni ihame rya kabiri ihame rya gatatu igihe ngo biragoye kugifatisha ariko ngo biroroshe kugitakaza kuri kose kw'Imana biragoye gufatisha igihe cyane cyane igihe cyiza ariko kugitakaza uzarebe kuzuka mu gitondo na agenda yawe hari igihe uzicara mu rugo uze kubara amasaha y'umunsi ubu rico wakoze icyo wari gukora ntiwagishoboye ariko wagitakaje Imana rero izabaza igisho twatakaje muziko tugira abashomeri benshi ariko badasoma bibiliya ugasanga arimo azunguka muhanda hano ngamwe nta muhanda umwe mufite twebwe aho dutuye na gahanda kamwe umuntu wese wazerereye iyo ugeze mu mujyi uramubona naho mwebwe kubera igisagara ko ari kinini nta nubona sinanamenya naho mvuye twebwe ni umujyi ungana gutyo tumenye abagabo bose bajya bazerera turababona ukabona bihagaze hanyuze bajya bahagarara abandi bakazo kuko bufite bariya ni ibiki barimo ngo nabashomeri ushatse kuvuga iki rero ushatse kuvuga ku gihe kigenwa n'Imana ariko kikagenwa n'abantu ihame rya kane wakorera amafaranga menshi ariko ntiwakorera igihe cyinshi nta muntu ushobora gutegeka ngo ubureke kwira niko Imana yabajije Yobu ngo sa rugo wari wategeka ngo umuseke utambike Yobu we yaba ati nuko ku Imana mbona utambitse kwira kwa wari wabitegeka ndati simbizi wakorera amafaranga menshi ariko ntiwakorera igihe cyinshi icyo utakorera wahawe n'Imana witonde uzakibazwa n'iya gihanze amafaranga uzayabazwa na raporo yaho yatanga umugore azayamubaza n'abana ariko igihe uzakibazwa n'Imana iyo ni hame rya kane ihame rya gatanu ngo igihe kigenda gahoro cyane ku muntu uri mu mibabaro n'agahinda ariko ngo kikihuta cyane ku muntu uri mu birori ngo cyangwa ufite byinshi byo gukora ngo cyangwa ufite ubwoba bw'ejo hazaza kano kandi sinzi ko kumvikanye nimwumve mbasubiremo igihe kiritonda cyane kikagenda gahoro ku muntu uri mu mibabaro muzarebe uyu muntu yapfushije ijoro riba rinini kandi arya amasaha 28 uraryama ukahindukira ukabura ibitotsi Abanyarwanda bashumugani ngo ijoro ngo ribara uwariraye
ijoro ry'umubabaro rihinduka nk'amajoro menshi, isaha y'umubabaro ihinduka umunsi. Ariko ngo kikitonda cyane ku bantu bari mu birori no mu minsi mikuru, ngo n'abantu bafite ubwoba bw'ejo hazaza bakora cyane ngo bazapuruganye na vi. Ihame rya gatandatu, ubuzima bufite amasomo abiri ku gihe. Ngo ubuzima butwigisha gukoresha neza igihe cyacu, ngo ikoreshwa ryiza ry'igihe cyacu naryo ngo rigatanga agaciro ku buzima bwacu. Reka mbisubiremo nabivuze vuba, nimwumve. Ubuzima bubumbatiye amasomo akomeye. Icya mbere, ubuzima butwigisha gukoresha neza igihe cyacu. Cya kabiri, ikoreshwa ryiza ry'igihe cyacu ngo rigahesha ubuzima bwacu agaciro. Ihame rya karindwi, ngo ukore utitaye ku gihe nacyo kigasenya ibyo wubatse kitakwitayeho. Ukore utitaye ku gihe nacyo kigasenya ibyo wakoze kitakwitayeho. Ushobora gukora nabi mu gihe wibwira ngo hari icyo uzaronga, ariko ntihaza kuba ingaruka z'igihe Imana ntizaguteguza ngo izasenye ibyo wubatse byose nawe itakwitayeho, kubera ko utigeze wita ku gihe cyayo. Ako kaga gakomeye cyane. Uzohinga ibigori mu kwezi k'umunani, indara ireke kubikubita ngo birandure, bizabisenya itakwitayeho nubwo wabitayeho amaboko ukabitaho n'imbuto. Niba hari abantu bakorera abandi hano batikorera, genda ukererwe kabiri, ureke kwita ku gihe baguhaye, urebe ko umunyakenya atazakwirukana atitaye ku gihe cyawe. Imana nimba umuntu ashobora kuguhanira igihe wishe nabi, Imana mu mugenga w'ibihe yaduhaye ibihe byo kuyikorera, ni gute ibyacu bitazasenyuka kubera ko tutabyubatse neza? Muzamubwira ngo ibizasenyuka ni ibihe? Ni izubatse kuki? Reka nimurebe hano, inzu yubatse ku musenyi n'inzu yubatse ku rutare zose zirasa, iyo ibiza bitari byaba. Nimunyumve kano kantu, inzu zose zubatse, izubatse ku musenyi n'izubatse ku rutare, iyo nta biza byaje zose zirasa. Abakirisitu iyo bakirimo babyina bose disketi kirimo, nta nduru zizaba mu rusengero ngo urebe abantu babamo. Nicyo gihe uzamenya abantu bameze nk'inyamaswa kandi bari bameze nk'indamu. Ibiza byari bitarazamo, ni imbere y'inyungu ziduteza imbere tugiye gusingira. Nicyo gihe uzamenya ngo uyu nguyu yakwemera guhara cyangwa yajugunya ubukristu agafata zino nyungu. Icyo mucumve neza, nababwiye ngo sinaje gukirigita abantu, hariya ariko gukirigita iriya barahari. Abo gusesa nabikora atukuzwe mani himbazwe cyane. Kugira ngo umenye abantu ko bakundana mu rusengero ni uko bavuga akabazo. So turabizi, twabinyuzemo twese, umuntu wo muri Maranda tarabizi. Kugira ngo byageze ku bandi ari twego byahereye, wari ukiba aho ngaho twabaga? Iyo wari ukiba warabibonye. Ariko nino byarabaye, no muri Amerika byarabaye, n'uyu munsi biri kuba. Iyo turi aha twese inzu yicubase neza, ariko habaye akantu, ntuzimenya wubatse ku misenyi na wubatse ku rutare. Inzu zose mu mahoro zirasa, habe n'uyu mwuzure wabaye watwaye inzu zari zubatse nabi, ariko zari zikomeye, amazi amaze gukama kuko zifite fondasiyo ku rutare. Ariko tuzu nyine twari dufite ibibazo by'imyubakire, utwo twaragiye. Ni ku Kristo bumeze. Ihame rya nyuma ry'igihe rya munani niryo navuze, ikoreshwa ryiza cyangwa ribi ry'igihe riri mu mahitamo yawe, meza cyangwa mabi. Nicyo naje kukubwira uyu mugoroba, gukoresha neza igihe cyangwa na bivanana nawe, bituruka ku mahitamo yawe.
reka mbabwire bene data dufite igihe kigufi habe nubwo tugitegerejemo byinshi muzi gituma tudatekereza ko dufite igihe kigufi nukubera inyungu tuba tureba imbere no kunibyo tutakemuye mu buzima tukagira ngo turacyafite igihe kandi cyaradusize reka mbaho urugero nje kurwanje ntimuruzi ntimumbona ko ntari muto ndi umugabo uri hagati sinshaje bikabije ariko kandi sindi muto fite imyaka benshi badafite hano ariko hari nabanduta nubu ndacyafite intambara yo kurwana nibyo ntabonye bigatuma amaso yanje ahuma simbona ibisigaye ko sigaje igihe gitoya kubera ko ndwana nibyo ntigeze mbona bigatuma duhuma igituma muhuma si ikindi nuko hari ibintu mushaka gusingira iyo mutari mwabibona mugira ngo muracyafite umwanya wo kubibona sinzi ko byumvishikanye Imana afasha abantu bumve sindagura imodoka kungana mugufi arabizi kandi mugufi nawe sinzi niba warayiguze wowe kandi nawe warayikwiriye imyaka afite niyo gutunga imodoka nyinshi yakagombye kuba yarahinzuriranye zimwegeze gasaza nta n'imwe arasazisha kuko nta yaragura nasha nishaje ntiyayiguze meze nkawe ubu ndacyarwana ngo nigute umugabo w'imyaka 58 wakoze mu nzego za leta adafite imodoka agenderamo nimba ashoboraga kuvuga gutyo ntibabariye nawe sinkubabarira ubanze umunyumve neza nimba ndashoboye kwibabarira mu kuvuga ntutekereze ko nkubabarira tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya muzi ukuri hari umusore umwe w'umumotari nawe tekereza umumotari singira ubwoba n'isoni zo kuvuka undi ntibinteye isoni n'imfashanyigisho zigomba kubafasha mu rugendo rukakaye rw'ubutayu namwe murimo kandi rubagoye umumotari umwe aherutse kunjyana arambwira ngo ngo nturagura imodoka pasite ngo n'igihe waziye mu Rwanda ndamubwira nti abanyarwanda bose nasanze bo barazifite uretse naje waje kera abanyarwanda bose barazifite basanzwe hano mu gihugu kwari ko kwikiza ngo ndebe uko ntambuka ariko yari yandashe reka mbabwire kino kintu bavandimwe ndacyarwana no kubona imodoka ntabonye kera ibyo bikanshuka ngo ndacyari mutoya wo kuyibona yego nshobora kuyibona igihe kizaza iyo si igitangaza ariko simbone ko imyaka yanjye irimo ishirana kubera ko ibyo nari kubona ndi muto ndabifite ngahangana nabyo sinde bigiye kiri imbere ibyo bintu muzumve mufite dosiye hano bamwe zahangatiye murarwana mugira ngo none ga nizavuba nizakera zaragamye kandi bamwe ntizenda no kugamuka vuba mbabwira ngo dosiye zanyu zihuse sinzanere kwa dosiye hari umugabo umwe umuvugabutumwa yaravuze ngo yiguye kubwiriza abantu ngo ubu ngomaza kubareba kugira ngo baboneho umugisha ngo ukabitegereza ngo icyo bakeneye akaba ari icyo ubabwira ngo babone abagabo bakomeye banini bicaye imbere yawe ngo ukavuga ngo ngabasanga byakunda abagabo bigeze gutunga amafaranga ariko barahomba ngo nta bagabo burya batahomba ngo urabwira ngo ahubwo ibyanyu mwahombye ngo murabigaruriwe bati haleluya haleluya naho harimo nk'abatanu bahombye ngo ukabona abagore banini ukavuga ngo buriya bariya abagore banini bashobora kuba mwe barwaye indwara z'imitima za hypertension mwa bagore mwe ngo bari barwaye mwese imana ibagire neza murakize bati haleluya ngo ugakunda ukakura amaturo sindi gukorera amaturo ndi gukorera ijuru atukuzwe tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya ukabona ngo abakobwa utubereye abakobwa harimo abakuze mwabakobwa mwe imana irambwiye ngo kubera amasengesho mwasenze ngo mwese mubonye abagabo bati haleluya hati byanga byakunda iyo urebye audience public auditoire abo uri kubwiriza ngo ugomba kubasomeramo ibintu ngo bigufasha kubanezeza ngo nabo baze kuguherekeza neza mureke tuzamure Yesu w'i Nazareti ese muzi uko naje mureke tuzamure Imana yaje haleluya
kubera ko tutashikiriye ibyo twashakaga biracyadushuka ngo igihe cyacu imbere kiracyari kinini kubera ko dosiye yanjye itaragobotoka ni ukuvuga ngo ndacyagenda hari n'igihe hazima undi perezida uriya wari uhari agakata n'abari baruriho muri ambasade akazimya ariko icyo gihe ntikizatuma tudakorera imana mu gihe cyanyu tuzamurira imana yacu halleluya tekereza n'uyu nguyu kirimo azana nawe vuba uyu waje ejo bundi nawe uyu azandikwa hehe ngira ngo ntaragera niga kumo nimba ari gakuma mujye muvuga simbaza reka mbabwire bavandimwe kubera ibibazo tutigeze dukemura biradushuka tukagira ngo igihe kiracyahari ariko kiriyuta kutuyimpa y'amaguru ngo kandi kirahiga ngo kirahorera nk'igisiga gihiga ngo kandi kigifite icyo kimara gitora iminsi yacu irihuta niko umurinzi wa Zaburi n'ubundi Dawidi yaririmbye kuri 39 haraho yaririmbye hasifiwe sana yaravuze ngo iminsi yanjye ngo uje wibuka ko uje wibuka umuremyi wavuze ni Salomo ngo uje wibuka umuremyi wawe ngo mu minsi y'ubusore bwawe ngo iminsi mibi itaraza imyaka itaragera ngo ubwo uzaba uvuga uti sineshejwe nabyo ubu twese turimo dusaza nusome tu entre de mourir hahantu nasimbukaga ndakikira kandi siko nari meze kera nari mbangutse nkoresha marinette kugira ngo nsome kera narabonaga amafi rimwe nari mwasigaye yandya kandi ntarayakubise hasi amenyo benshi muri twe ntibayafitemo ibijigo kuryaga muri mu nzira umuntu ubona ukutse amenyo ni ikimenyetso simusiga kuko uri mu rugendo niba ntangiye gusomesha linete narasomaga ni ukunsezerera igihe cyacu kirihuta kuruta impa y'amaguru Dawidi yararimbye 39 no ku 36 ngo dore wahinduye iminsi yanjye ngo nkitabwe izindoki ngo igihe cy'ubugingo bwanjye kuri wowe ngo ni ubusa ngo ni ukuri umuntu nubwo yaba akomeye ngo ni umwuka gusa ariko ndatangaye none uhangaha Imana yahinduye iminsi yacu nkitabwe izindoki Yonatani aganira na Dawidi Dawidi yabwiye Yonatani atari ko so mugiraho ubuhake ni gute njya muririmbira indwara y'umwuka mu baturutse ku Mana yamara kumuvaho agafata icumu nkugiye kuri intera nako akari intera kapusha sha niki swa nziza Yonatani aravuga ngo humura ngo data mugiraho ubuhake ngo ntashobora kuzagirisha gutwara atabimbwiye Dawidi aramubwira ngo reka nkurahire ngo nkurahiye Imana ngo hagati yanje n'urupfu ngo asigaye ntambwe imwe entre moi et la mort il n'y a qu'un pas nuja mu isoko uzunguza utuntu uzuvuga ngo hagati yanje n'ubugingo no gupfa hasigaye ntambwe imwe reka gutekereza kuzakomeza kubaho kubera ko dosi yawe itari yasubizwa uzaba kubera ku Imana ishatse kuguha iminsi iryo gereranya ry'ibyo utari wabona bituma udakora ibikwiriye gukorwa uyu munsi wa none Dawidi yararirimbaga umwuka mubi waturutse ku Mana ukamuvaho n'abajije abantu bikasarani ese ni gute Imana itanga umwuka mubi Imana igira imyuka mibi ko ariko bibiri ivuga ngaho igasubiza tuzi gisoma none ngo umwuka muva ku Mana ngo ugahanga kuri Sawuli Imana igira imyuka mibi Imana se n'umurozi mbabwire mbakopeze muzi impamvu imyuka mibi yose n'imyuka myiza Imana iza hiva tumaze mukifate Imana iha umuntu icyo ashaka Sawuli yararaguzaga akaja kuba cuni n'abarozi Imana ngo imurebe iravuga ati ko ari we mwuka ukunda iraberereka ati ngaho ni ukujeho nicyo gituma umuntu ukunda kuroga aroga Imana ntimugarure ubushake bw'umuntu ni umutungo gatozi
imana n'abantu batavogera mujumbere kanuke ni umutungo gatozi abantu n'imana badashobora kuvogera urigishwe ijambo ry'imana gukoroga ni kubi imana ikakubwira ko abasenga ibigirwamana batazayibona ariko umuntu atagira ubushake agakomeza kubikora umuntu agirira ari ry'ubusambanyi azi ko buvamo sida bukamutesha n'agaciro ariko agasambana n'umukozi w'imana agashakirira abagore bamwe ikanisa kutabita ba mama fulani kandi umugore bazamuhamagara mu izina kurya kose ni amakosa nimba uzumuhamagara mama kirisiya uzumuhamagara n'umugore wawe gasiwe nyina kukuta reka mbabwire kino kintu atukuzwe hari imvugo iyi imana ikubonamwo uhirari udashobora guhindukira abakobwa bose bizongereze kugira ngo babone icyo ushaka nicyo imana iguteza icyo mucumve neza yashyize imbere inzira zawe inzira ebyiri iyi ni nziza ikayisobanura iyi ni mbi yamara gusoza ikakubwira ngo amahitamo ni ayawe Sawuli rero umwuka wamuzagaho kubera ko ari wo yashakaga simba nawe umuteje nk'iyamuroze hoya n'imana yavuze ngo ukore icyo ushaka ngaho nikikubeho ibyo mushaka nizo mukora muri iki gisagara umukateka y'imana ngo umuntu nubwo yabakomeye ngo ni umwuka gusa turabigire gito ntambara ngo iminsi ye ntibisa ngo nikorere ibihembo natekereje ibihembo ninjiye muno ntabwo n'icyatumye yo bavuga gutya ndakimenya mugira abantu ngo bakiyateka harya bajya bishyuza niko bambwiye barambwiye ngo nyirinze usi ikibazo ngo ahubwo kiyateka nicyo kibazo ati uwo muntu kubera bambwira igituma arimo agoye ntabwo ari mubi ni uko wahembwa mu kwishyuza atishuje ntiyahembwa kandi cyahembwa ntiyanzu abatuyemo n'abajije amakuru barabimbwira kiyateka aragoye ngo rimwe na rimwe utishyuye azaniye ingufuri yiwe akakubwira ngo sohoka agatera cyangwa agatera hiye akayiterera ku yawe ukaza kumukomera amashyi umubwira uti nyabona nkinguraga n'abana babona aho barara ariko ufite amafaranga kiyateka nimba ari umungumu nubwo yaba ari umukristo akaba muri buroke mubamo muramutinya hano hari umuntu abenshi baracumbitse kandi abenshi barakora ku kwezi hari abakorera abandi bagahembwa ku kwezi hari n'abikorera bagahembwa utwo babonye reka dufate uhembwa ku kwezi ukwezi kwa kiyateka ni kugufi arara yavuye akagarukutse ukwezi kwari kwashira ariko ukabona ko ukwezi ko guhembwa kwabaye kurekiwe ako kantu sinzi ko bakumvishe we nimwumve kino kintu kiyateka agira atya mu kanya ukabona aragarutse none si iminsi 30 irashize gitangaza kandi nawe uyikoze utari ko ni iminsi 30 gusa nk'ihaye ikorera ntiyabaye 50 wowe bakakwishuza ubona ari vuba ariko igihe cyo guhemba ukabona kiratinze nicyo cyatumye uyo bavuze ngo iyo minsi imeze nk'iri mu ntambara ngo imeze nk'umukozi utegereje igihembo ajya arambirwa iminsi yacu irarambiranye mu buryo bw'imana irabona titinze tuzamurire Yesu w'i Nazareti haleluya mu by'ukuri icyo kintu nagitekereje nicaye hano ndavuga ngo niki cyatumye uyo bavuga mana we mpishurira kandi ntange urugero kuri aba bantu nibuka ko bamwe bahembwa bakanishyura n'inzu umushahara ukabona waratinze barawu fatiriye ariko uw'inzu ukagira ngo ntigeze asohoka yagumyeho mu gipangu arindira ukundi kwezi kuba yeme ndashaka kubabwira ku minsi yanyu ingana no kwishyuzwa kwa kiyateka ni ukuri kose kw'imana ni uko ingana mugende mubimenye mufite iminsi imike ingana niyo kwishyuzwa na kiyateka uko ni uko ingana mugende mubifate gutyo ariko muzi iminsi 30 ukuntu ari mikeya kuvuga ngo idorari 100 cyangwa 70 ibihumbi 10 by'abanyakenya cyangwa 8 ngo umuntu aje kubikwishyuza buri minsi 30 sitoki umuntu apfa ku ruhare atari yakura umuntu akaba yishisha amaraso kandi yari meza igihe asifiwe sana reka tuvuge abantu bakoze mu gihe cyabo turebe nimba natwe twakora twabigana kandi byanga byakunda nta gisobanuro tuzabona kubera ko hari intwari zose zanesheje kandi zakoze mu gihe kibi
nuvuga ngo urumusaza imana izazana Aburahamu uzaje hehe nivuga ngo urumukecu izane Sara nuvuga ngo urumukene izane Gideon nuvuga ngo wararakaraga cyane izane Yohana na Yakobo bari abana b'inkuba nivuga ngo wari intumbwe itazi kuvuga izane Timoteo nivuga ngo warashidikanyaga izane Toma uzaje hehe nivuga ngo wari umusirika umuhungu w'umuseribateri izare Shadaraka Meshake nta save the date nigeze numva yabo ibazana nivuga ngo wari agakobwa k'imfubyi izane Esteri nokuri kose nivuga atukuzwe ngo wari umukene izane Gideon nivuga ngo wari urwaye izane Pahoro ngo yari afite igishako cyo mu mubiri cyamugoye nivuga ngo wari umupfakazi izane Rusi uzagira gute hakika ya Mungu ntacyo tuzireguza nivuga ngo wari indaya izane Rahabu nivuga ngo wari ufite umuryango ukugoye izane Dawidi umuhungu we yafashwe mushiki wiwe Tamari hamunona aramukinda ngo buce Abusalomu hamwishyira yicira muri umuntu we mu rwuri bagiye kwimura intama ngo buce abagore ba Dawidi bafatwa ku karubanda nuvuga ngo ufite ikibazo cy'umuryango umuryango wangoye izane Dawidi nuvuga ngo wangoga nabi wanyu izane Yeremiya nivuga ngo wagiriwe nabi izane Yesaya bamushize mu giti cy'impako bamucisha mu busumeri kandi yarahanuye biriya nuvuga ngo waragowe cyane cyo tatumiza wararenganaga imana izana intumwa uko ntacyo twakwireguza bureke tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya nuvuga ngo warahubukaga izane Petero ngo warahubuka cyane nuvuga ngo waribonaga ko wize izane Matayo wari umukoresha w'ikoro nuvuga ngo twizera izane Filipo kandi yari umukuru w'abanyamasengesho mukuru w'abayumbe ariko mureke tubanze haleluya nta kintu na kimwe uzireguza nta gihari nta na kimwe nivuga ngo wari impunzi izane Danieli na Nehemiya uzaje hehe nawe uragenda wongera abandi hari abantu bakoreye Imana nibo tugiye gusoreza Noah yakoreye Imana kandi yakoze Imana yakoreye Imana mugisha ubuhenebere abantu badakiranutse abantu badakubwira ngo dutuye ngo nta kuntu wakora ngo udakoze gutya ngo nta ntiwabaho iyo ikaba formule y'abakristo ngo utagize gutya ntiwabaho utavuze gutya ntibizacamo ngo uwo musingi ngo abantu bose ariko Noah waciyemo mu gihe isi yari imeze gutyo hakika ya Mungu arakiranuka ngo agirire umugisha kuwiteka icyo gihe ngo isi yari yarabaye mbi ngo abana b'Imana bari barifuje bamwe mu bakobwa beza barabasambanya ngo Imana iravuga ngo umwuka wanjye ngo ntazakomeza kuruhanya n'aba ngaba ngiye kurimbuza isi amazi ariko Noa ngo kubera kwicisha bugufi agirire umugisha kuwiteka inyungu zavuyemo n'izihe ntiyapfanye n'abandi icya kabiri ni we wakomeje gutanga imbuto y'abantu reka nkubwire n'ukiranuka mu isi hari igisobanuro uzaba ufite hari icyo uzavuga kikumvikana hari icyo uzakora kikabaho atukuzwe kubera ko utajanye na rubanda ubu ndabufaransa bavuga ngo l'enfer c'est les autres ngo gehenumu ni abandi bantu iyo abantu bagiye bose bashatse kurunduka niyo gehenumu imana idufashe cyane twumvise kimwe imvura yaraguye iyo Noa ataza gukiranuka inyoko muntu iba yarazimye inyamaswa n'amatungo byose bizazimye ndashaka kukiranuka muri iki ndagusaba sinshaka ndagusaba ngo kiranuka aho abandi barimo bakiranirwa wa kabiri ni Aburahamu Dawidi aha ngaha tutatwagira kuri Aburahamu yaravuze ngo uza kugira umutima wo gukiranirwa ngo witeka ntabaranyumviye kandi mu mbuto 9 Pawulo yandikiye Abagalatiya harimo gukiranuka sinzi niba hari uwazimbwira zose harimo amahoro harimo byishimo harimo gukiranuka harimo kwihangana harimo kugira neza kugwa neza ingeso nziza no kwirinda ngo bene ibyo nta mategeko abihana mu mbuto z'umwuka harimo gukiranuka ngo uyu witeka wataza ko
kumbona umutima udakiranirwa ngo ntaba yaranyumviye uwa kabiri ni Aburahamu Aburahamu nta kindi yakoze yatekereje neza gusa asifiwe Paul arandikira Abakorinto aravuga ngo se ngo ninduza iby'Imana itekereza ngo ayigire inama ngo ariko twebwe dufite gutekereza kwa Kristo ikintu kigira umuntu ko umuntu agakomera mu buzima sa amafaranga sa amazu sa umuryango ukomeye ni ibitekerezo byiza umuntu apfira mu bitekerezo cyangwa agakirira mu bitekerezo hari umunyabwenge wavuze ngo notre intelligence est le champ de bataille préféré de Satan. Nous sortons vainqueurs ou vaincus de cette guerre. Ngo mu bitekerezo byacu ngo ni rwo ruvuga Satan arwariramo ngo niho dutsindira ngo niho dutsindirwa nta muntu ugisambana atabanje gutsindwa mu bitekerezo so bitekerezo umugore ukavuga atari ko ugatangira kumubona uko utamubonaga kandi musanganywa kandi si gitangaza Eva ngo yatangiye kubona imbuto cya giti cy'ubwenge kimenyesha ikibi n'iciza umunsi inzoka yamubwiye ngo nacyo ni cyiza bibiri yatubwira ngo ahita atangira kubona ko ari cyiza kandi yarasanganywe nacyo iyo umuntu ibitekerezo byapfuye asambanye uwo bari basanganywe umuririmbyi mugenzi we ariko nibihirwa n'ukuri kw'Imana agatangira gusa nk'aho ari mwubwo kandi yarahasanzwe ibitekerezo byapfuye umuntu ahinda ku mwana kandi ari umugabo atakaza hasi ikinyabufura akaba umuhemu amaso y'umutima yatabona hayo umubiri uko ntazabona y'umubiri aboneshwa na imbere umuntu arahananduka hagati cyubahiro yagiraga agakora amanyanga atazibagirana icyizere kikamuvaho hagasigara n'izina nkanyarubira Haleluya! Iyo umuntu adakuba igihangange mu buzima adatekereza neza agatekereza uruhande abandi badatekerereza akihunza akiyima inyungu abandi bashaka gufata agahagarara mu rwamba abandi bahunze agafata indi ntera rubanda badashobora kumenyera agasenga amasengesho abandi bahunze agasoma ijambo rikomeye kuruta iry'abandi bashaho akizera Imana kuruta kwizera ibyo yabonye asifiwe sana agahagarara bwumu atajubanganywa n'imiyaga niko Pawulo yandikiye Abefeso atukuzwe akomeza kuba umunyakuri mu isi y'ibinyoma ahinduka imfura mu isi y'abahemu avuga amagambo ahumuriza mu gihe cy'iterabwoba ababarira abamuhemukiye kubera ko yatekereje neza Pawulo agiye kuvuga aravuga ngo ninde ngo wari wamenye izo Imana itekereza kugira ngo ayigire inama ngo ariko twebwe twabimenye ngo dufite gutekereza kwa Kristo mureke mwaba Kristo umwe ntitugire gutamba gusa ariko tubanze tugire no gutekereza kwa Kristo muzi cyo yatengereje Isaya aramubwira ati mwana wa imvura nigwa iyi Imana uyanure itajwenga izuba niriba ryinshi agasasa nako uyanure itabaragara Imana ijwenga njewe uyisenga ntajwenga Imana isaduka njewe wifukamira ndasaduse iyi ni Imana nukuri ngo akayijana n'amahimba menshi akayiterura ariko ndagutera ariko nturi Imana waba Imana kakurusha uburemere reka mbabwire nimushaka kwanga amafuti mujye muyatekerezaho mugisirima mwayamenya ahangaha n'amaranga mutima azabwira umuntu wese ngo ngwino ubuzine rero ubundi nabwiye abakristo iwacu twatashe urusengero itariki eshanu sinzi uko bari bameze ndababwira tinge iyo nta kibazo mfite ikibazo ni mwebwe ngifitiye nzamenye ko atari amaranga mutima abazaga basiba ku minsi y'imibyizi baje atazaga batanga igice cy'icumi niba gitanga nzamenya ko atari amarangamutima naho nimubikomeza n'amarangamutima uko ayangaya n'indirimbo nagiye ahantu hamwe mwivuga butumwa sinzi ahandi nabivuze tujana n'umukobwa ntavuze umuririmbyi sinigeze menyekana ko ndaho dushoje
ngoma yewe ngo yiwawe ngoma na utwazaga tukumva yewe ngo tukakubona kuri kasete mama we ngo yengo se ni wowe we ngwinya n'ukuri kw'Imana arasa na wewe ngoma yewe bakamuhobera habe no kumvugisha nari navuze ijambo ryo kwihana nari mfite inkota nta muntu wanyegeraga afite inkota cyo gituma abaririmbyi byoroshye ko abantu bagira amaranga mutima bagakora nibenzi zo bakagombye gukora si kindi nuko bafashije kumanura amaranga mutima yaragamenye hariye barahanga turura tamuririmbyi ubwira ikibazo hazazi si yose igakoka yatagira ngo lelele abantu bose bati n'ufite ibibazo ati birashize kakanya kibagirwa gasorwa n'uwa nguwe fenerika ariko ijambo tuzamureye Yesu w'Inazareti haleluya tamuvuga butumwa ukundwa nicyafa gutuma akundwa ni igikundira Imana iba yaramusize gusa ariko si abantu kuko uzavuga nti babikunda atukuzwe nushaka gukura ugihe cyawe ukagikoresha neza utekereza kubiri mwise ngo atekereze kuko Imana iravuga ngo ni ukuri n'uyu nguyu nzanyuze mu ruraro rwanje rwitwa Yesu wowe uzabyara Isaka Isaka azabyara Yakobo Yakobo azakomeza kubyara bigeze ku rubyaro rwa Yesu Imana irarushushanya nta kindi yabikoze ngo nuko yatekereje neza iyo umuntu atekereje neza Imana imufataho imihigo imwandikira amanota atazi imushyira mu ntera adashobora gutekereza nicyo gituma njyewe ntekereza mu buzima bwanjye singira ikibazo cy'ibyo ndafite uyu munsi ikibazo mbafite niyo nananiwe gutekereza neza nicyo kibazo mfite mu buzima bwanjye umunsi nasuka kava ku gatuti kinjira mu mirambizo haba nubwo naba mfite ibya mirenge ndagifite gutekereza kwiza mba mfuye ariko mu gihe Imana igifite ibitekerezo byiza muri njyewe ibijyanye n'ibindi ntari naronka biri inyuma y'ibitekerezo byiza mugire gutekereza kwa Kristo bikora Elia ikasimisa lulema lulema namuzamula tanalenga mulufu mikolo ya Elia ikasimisa lulema lulema namuzamula tanalenga mulufu atukuzwe mikolo amikiyo mikolo amikiyo bandu mikolo amikiyo oyo Elia akakola bene bali na bene ashera 1855 anabasinda hakika ya Mungu bene bali na bene ashera 1855 banaboneshoni umugazi wa Kalumeri Elia namubwira reka gucuranga murete ngavuze ibiri turorero lema wo kure dumukati kayimane bene bali bakaboneshoni bene bali lulema wawa n'abatenguha Aburahamu yaratekereje bituma Kristo akomoka mu ruzaro rwe mu rukiryi rwe no mu ruzaro rwa Dawidi utekereze neza muzaje ku kazi papa ujye wicara utekereze neza utekereze icyazamura itorero ryawe nubwo udafite amafaranga utekereze ikibuze muri notorero rya Hope utekereze icyo ubuze kugira ngo reka mbabwire iyo abantu badatekereje neza baguma ku rugero ruciriritse ukaba nk'umuyumbe ariko ntukomere ariko kandi ntube n'umunebwe ukaba nk'agataho ngaho baririmba ugashaka kugutangaza haleluya kanziza ariko mwaje hanze mutaba mu muriro ugasa n'uworoshe hanze bakabona udakomeye ariko wagera ukitombusha kurya nta muntu uzukura adatekereza neza aba bagabo bihangange n'abagore ni abantu bazi gutekereza neza barangiza bakabishyira mu bikorwa eleza mambo Mose yatekereje neza nta kindi yakoze icyatumye Imana izamura Mose ngo yanze kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo kwanga gusa le refi ndanze iki sinzogera kugikora ndanze iki ndanze je refuse categoriquement mu buzima bwanje ngira za principes zo kwanga ibintu ariko simbivuga bamwe bakanambwira bate se nuko wanze ibi ngibi uzatera imbere gute yanze kwitwa umukobwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo yari amaze kwiga bonne gouvernance yamaze imyaka 140 kandi igabuye mu bice bine imyaka 40 ya mbere yari kwa Farawo yiga imiyoborere
guverinance imyaka 40 ari mu butayo yigaga isi imyaka 40 nayo yabisengera ariko tujye tubabara kuberayo nubabara ntuzasengera muri rusange uziherera aya masengesho ni meza ariko nibyo kujya bya rusange iyo umuntu ufite umubabaro ndetse uhunga n'abandi iyo ufite ikibazo tuzushaka gusengera mu rusengero uzubona banezerewe wifite ikibazo ukabona ko baratera haleluya wewe ugowe ukabona bo barabyina kabishimye ufite akajonjobero nico gihe wiyufura ukora gusenga kwawe eri yagize ikibazo cy'ibyaha byari muri Israel muze mugira ibyaha ikibazo cy'ibyaha biri na Europe kandi birahari birahari yiwacu ibyaha twuburi faranga ariko ibyaha byo ntawe unabibura birahari nabyo turabifite natwe kandi satani atera umuntu akurikije uko ameze kugira nta munyabyaha umuturaga ubaho n'umusirimu icyaha cyose ni ubujiji bariya abazungu bemera ubutinganyi barasa n'abatwa bikisha abantu imishahara imbere y'imana ni ukuri kose kw'imana umuzungu wakoze drone igahagarara hagati y'imisozi ibiri wa Pakistan na Afghanistan ikarasa umuntu umwe araburi hagati y'ibuye aho ngaho yamarika foto ikazana ipica uyu ni uvuga ngo abagabo bashaka n'abandi bagabo babaye kumuswa umutwa umugizi wa nabi umutwa mwiza murabaza bamaze abantu bagira imishare bashiraho ubumara bagahiga umuntu batitaye ku kiremwa muntu uko wameze n'umunyamerika umeze gutyo imbere y'Imana n'umwe nta musirimu umunyacyaha kandi nta muswa icyaha cyose nta cyaha civilize nta cyaha primitive zose ni ibyaha nta kindi cyatumye yarasenze Imana irimenyekanisha abantu bose bamenya ko Imana ya Eliya ariyo Mana yo gusengwa mureke nawe wa mugabo we nawe wa mukobwa we wa mubyeyi we w'umugabo nawe w'umugore reka icyo ukora abandi bacigana nibacigana uzaba uri mu nzira nziza tuzasoze tuvuga abandi bakeye Nehemiya ntiyarafashwe nabi yari umuhereza w'ibwami ariko ngo yiraga agahinda k'ibyabaye iwabo yamaze amezi 5 atarya ku manywa uhereye mu kwezi kwa Kislov ukageza mu kwezi kwa Nisan Kislov ni hagati y'ukwezi kwa 11 n'ukwa 12 Nisan ni hagati y'ukwa 5 n'ukwa 6 ayo mezi yamaze yiyiriza atarya ngo afite umubabaro yari umushamba kuri iwabo bigeri ha umwama mubaza ati yari umukene yaratasha amara imyaka 12 buri munsi azabaga intama 8 azibagira abisiraheli n'inka imwe fata imyaka 12 uyikube n'intama 8 buri munsi ukube n'inka buri munsi urewe ubutunzi Nehemiya yari afite ariko kubera ko yatekereje ko inkike z'iwabo zasenyutse n'amarembo yahiye n'amatongo y'abasekuruza yandagaye ibituro byabo byatumye ngo arira aricara arasenga Imana iza kumugiza mu gisubizo nubikora nawe hari ibazo ubwoko bwacu dufite n'ukuri kose kw'Imana Yakobo yaravuze ngo Eliya yari umuntu nkatwe ngo arasenga ngo imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa ngo asubukuye amasengesho Imana irigaragaza ku musozi wa Karumeli ntimuzi ko Yohana Yesu yamutumye na mugenzi we ngo nibaje kubategura i Samaria ngo bagiye kubazahanyure bagiye ku munsi mukuru muzi ico uko byagenze habi Samaria baranze bati mugende mubwire umwisha wawe ko tutabashaka haragaruka aravuga ati twabonye igisubizo ngo hari hafi y'umusozi wa Karumeli babwira Yesu bati twabonye igisubizo tugiye gusaba muri turuke mu ijuru twikuba kongore kuko umubiri waturutse ugatwika ingabo za bari za shera Yesu arababwira ngo ntimuzi imbaraga zibarimo nk'umwana w'umuntu ntiyaje gushaka yaje gushaka no gukiza icyari cyarazimiye namwe imbaraga nabahaye si zo kwica ni zo gukiza uburakari bari bafite n'ubwisezerano rya kera ndashaka kubabwira iki bavandimwe Imana yacu iratukwa umurimo uratukwa ku bwacu ariko nitugira agahinda ko mu mutima hari icyo tuzakora kuko Eliya yari umuntu nkatwe natwe turi abantu nka Eliya icyo dutandukanyeho gusa nuko yasenze twebwe ntidusenga no mu materaniro yacu nararebye kuva iwacu ukagera aho nanyuze hose nta bantu bagisenga kandi abapasiteri tuvuze ngo tubuze abantu gutamba twahura n'ikibazo gutamba si kubi ariko siko konyine guhagije mureke aba bantu bamenye gusenga tujye dufata n'umwanya dusenge kandi gusenga
nukuvuga wari uhamagambo yawe agashira ugatangira kuvuga tara yawe niko gusenga imana Mordekai hakindi imana yamukundiye yanze kunamira Haman hakomera ku isezerano ry'abayuda bituma imana ikiza abisiraheli bari bagiye kwicwa bagambaniwe nande na Haman Dawidi ntakindi yakoze yabaye umwami w'umunyamasengesho bituma imana imuha imbaraga zo gutsinda ababisha biwe Salomo ntakindi yakoze wetanze bitamba igihumbi byoswa ku musozi wa Gibeon imana iranezerwa Paulo ntakindi yakoze ubu ndi musozi yahindukira imana agiye kwandika arandika harya twasoma ndi musozi aravuga ngo njyewe maze kumera nk'ibisuke kuko cyane igihe cyo kugenda kwanje cyashitse narwanye intambara nziza narinze ibyo kwizera none se Paulo yarwanye intambara nziza niko muzi intambara Dawidi yarwanye Paulo yarwanye yarwanye intambara zirindwi intambara ya mbere yarwanye mu nyanja hahura n'ibintu bitatu by'igitangaza byamugoye icya mbere ngo yagonze intazo ubwato burasambuka umusirikari wari uyoboye komvwa ashaka kurasa imfungwa Paulo aramubuza ngo ntawucika muri ubu buzima tugonga intaza intaza ni amabuye haba mu mazi ni ibibazo duhura nabyo tutatekerezaga ukabura n'umusozi w'ikibazo utaza uturutse ukawugonga witwa intaza ikindi yahuye nacyo muri iyo nyanja n'umuyaga w'ishuheri umurimbyi yaravuze ngo waruhuhuma nk'umuyaga w'ishuheri waruturinde ngo uzatubere ubuturo budashyira iteka ikindi yahuye nacyo ngo n'umwotsi utwika witwa suruti handi mu Kristo yari kumwe na nyamujirya nino ngo yisaye urataha hano i Nairobi ibyo bibazo birahari mu nyanja nicyo kibazo wahewe nacyo simvuga ibindi birebire kuko nafata umwanya munini ariko agiye gusoza aravuga ngo narwanye intambara nziza ngo narinze ibyo kwizera ngo igisigaye ngo nashoje urugendo rwanje ngo igisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka umucamanza utabera azampa kuri wa munsi nyamara sinyeje nyine ni ku bantu bose bakunda gushirwa kwa Kristo turi mu ntambara mfure nuko yarije ngo turiri babalama abumva igifurero no mu bana bataguheje ratazi yusorugeze hiro ryanga murembya anajikere atere kinyerere uru rugendo ruragoye hari ku murimbyi yaririmbye neza ngo inzira yaruhije mwitange mutazananirwa mu kigenda muryo umutsi mutera imbaraga munyo no kumazi y'ubugingo agiye gusoza aravuga ngo nuko mukora imirimo yanyu ngo nzajya mbafasha mu mibabaro ngo witanga nzamugororera ndaza vuba umuseke utambitse nta muntu udafite ibibazo kugira ngo iki gihe cyacu tukitunge neza ndimo soza bakora yongo nibarikizi bashurika Paulo na Sila yaho mukishwe ko barekizi mwivuga Mungu wa higulu bana bashweka magulu na maboko bana babika yaho mwibanda batahuluke irabagende ili kabasa munani za bushigi balikizi yimba banayumvirwa na malaika anabahijira he balikizi yimba banayumvirwa na malaika anabahijira he ikisomeza ikisomeza cyo bakakona yaho mukishwe ko balikizi mwivuga Mungu wa higulu ikindi kisomeza kikakoleka inyumbi zoshi zikayiguka n'imigozi yanashwe kuka umulaliza lilo ziziyita banamubwira ngo utayiyite wishilola ko turi hanwe panda milima anayamiza ndetera kamole anatibita n'ubusimbe bwingi anafukama mu maguru gabo imana ihimbazwe cyane anababuza banahamwitu nigire kutiri na ningiziwe kushagazene halinde myakula banamubwira yemera data mungu yetu limuhuna atari wibiti kandi irimawe data w'ukuri tuye gusengera igihe cyacu twishe nabi ni ukuri kose kw'imana twishe igihe nabi kandi si igihe cyo kubona amafaranga ni igihe cyo gukomera mu gakiza
tukaba tugeze ku ntambwe yo kwanga bimwe tukagera ku ntambwe yo gutekereza neza tukagera ku ntambwe yo gukiranuka tukagera ku ntambwe yo kwanga ibikorwa mu isi tukagera ku ntambwe yo kutuba ngo dufukamire ibyiza tukagera ku ntambwe yo kumenya ko igihe cyacu ari kigufi ibyo tugiye gusengera uwumva ko hari ibyo yari gukora atakoze neza agiye guhaguruka ariko simbinginga cyane kushaka kumuhaguruka oya mubanze mwicare kimunahaguruke vuba hari igihe wishe nabi hari abari batunzi nka hano satani ejo bundi muri no myaka ishize araduhemukira arazitunyaga ariko muri izo nka warutunze tibigeze uzikiranukaho kandi murabizi ko ibyo byabaye hari igihe wari ufite umwanya wo gusenga utari wo gupagasa utunze kandi utungane utarya ibyo wakoreye utanga udufaranga duke bakaguhingira imyaka ikera izakumarisha umwaka utarahinze agatanga akamasa kamwe agasaka mukaryama kudutorero ariko ntimwigeze musenga no gusoma bibiliya igicyo gihe cyaratambutse ariko ndaza kubwira igisubizo hari igihe wabaye mu rusengero inka zikabyara zikagera ijana mirongo itanu ijana na mirongo itanu warabuze imbagwa yo muri zo umugabo umwe ngo yararwaye baramubwira ngo naze kugurisha inka ziwe ngo ashike arazisuzuma zivuye mu kiraro zivuye mu rwuri akabona kigondo yarahinduye ibara ngo arazireba zose aravuga ngo ni ukuri ngo imana niyo yabonamo imbagwa ngo iyo nta mbagwa abonye ngo narareka iyo ndwara izamuhitane undi inka igiye gutemba aza kwitega igituza baramubwira atari kwinjira wabaye gute aravuga ngo se ngo ahagereye ngo ntakiruta iyo nka ngo nibashaka bahwane ndashaka kubabwira iki bavandimwe reka mbabwire kino kintu hari iminsi yo kujijwa twanyuzemo hari igihe twatakaje mu buzima bwacu hari igihe twari abatunzi ariko mu nzu y'imana tuba abakene hari igihe twari dufite umwanya wo gusenga ariko turaganira tukagatorera none uyu munsi turawubuze wo gusenga kubera ibintu byinshi icya mbere turi mu kazi kagoye icya kabiri dutahira kuri WhatsApp nayo ni ikindi gitangaza cisha abantu ikiyobyabwenge cy'igihe gitemura byinshi kikangiza byinshi hamwe ubwenge bavuze ngo il faut vous méfier des ingénieurs qui commencent par la machine à coudre mais finissent par la bombe atomique ngo muramenye kuba technicien ngo bahera ku imashini yo kudoda bagasoreza ku ntwaro za kirimbuzi iyi WhatsApp iyi ni igitangaza ariko ni ishyano ku bwoko bw'imana buriho audio zirimo udukoryo turimo amakuru atabaza imitwe y'amakuru yo kubeshya intonganya n'ibindi bibahangaho ni ikindi cyasha caje abakristo badashoboye kukimenya iki cyatumara hari ibihe bigoye turimo muri kwiruka mushaka ukuntu mwagenda ariko hari igihe twari tudamaraye tutazi ko kugenda gukenewe ibyo mubyibuke neza hari igihugu cyari kidutuganje tumeze neza ntitwigeze dutahura gukorera imana neza ubu turimo turwana no gupagasa ngo turebe ko tubaho nicyo gihe dushaka gukora bikatunanira twashyira muri uyu mufuko tugatobokera muri uyu wundi waza kubwira ngo uratanga bikakugora kandi wari ufite uwo mutima mureke dusengere bino bihe biruhije ngiye gutera hari biba zirindwe nitumara dusenge haleluya dumu katika imani ejo nabwiye abantu si ukwirata mumbabarire ni akantu kanjemo haleluya yaranyubatse muri ino myaka nsigaye nyitanga hagakemuka ibintu imbere y'imana yo mu ijuru ngiye gutanga iyindi haleluya atukuzwe umuntu w'umugabo ungana naje gutanga haleluya nk'umuntu utafite ume ni igitangaza gikomeye cyane kandi nanyuze mu ishuri sinize amashuri menshi ariko nayagezeho ariko iyo ntanga haleluya ngira ngo sinigeze nyakandagiramo haleluya mana ubaka ubugingo bw'abantu bamenye ko bagomba gukoresha neza igihe cyabo mana ihimbazwe cyane haleluya
ebyiri gusa abakirisitu twataramanye iminsi yacu irihuta nk'impa y'amaguru irahorera nk'igisiga gishaka gufata umuhigo iminsi iri inyuma yacu ni mibi ni ukuri kose kw'imana ni mibi ariko mureke dusenge tuvuga ngo imana niko pawulo yavuze ngo iminsi yo kujirwa kwacu ngo imana yarayirengagije muhamagara bose kwihana ibyaha reka mbabwire kino kintu hari umugore witwa Joyce Meyer yaravuze ngo si jamais entrave le présent et tue le futur ngo iyo nza kubimenya ngo ihora yica none hawe ngo ejo hazaza ngo hakabura n'inzu uzaserukamo ngo abandi bose twaganga ngo iyo nzaza kureba mu gisirikare ngo bose bageze muri Amerika bose ntibahageze hari bamwe bageze muri Amerika bahagira ibibazo kandi barageze reka kurwana nicyo utakoze harani tugiye gukora muri kano kanya asikuwe sana reka kurwana n'ibyakunaniye ejo hashize reba ibihanganye nanone uyu munsi wa none imana ntiturebere ejo hashize iturebera none kizwa hari abantu bavuze ko ukunda ari umupagani cyane ngo n'uwashakisha ngo amacupa y'ama ngo y'inzoga ngo yasanga mu rutara rw'iwanjye kandi niko zari bimeze umuntu avuga gusa imana ziri avuga ndebera mu iherezo kuruta mitangira imana ireba aho uzasoreza kuruta aho watangira imana igufite muri gahunda yawe mwene data reka kubabazwa n'ibyo utakoze ejo hashize ahubwo babazwa n'ibyo ugiye kwica nabi none uyu munsi umaze kumva amakuru yo gufata neza igihe cyawe ati kuzo imana ihimba ngo aho waguye ntuhatinde babazwa n'aho udashaka kuja kuruta aho watinze igihe cyashize unyumve neza asifuwe sana haleluya atukuzwe imana ihimbazwe cyane umunsi umwe nabibwiye abo twasenganye ejo twagiye tubura amafaranga yo kubaka umunsi umwe ndababwira ngo ujye kutyari hari icumi zingana na miliyoni icumi dore ko yabaye ariko kandi bavuga abaporo ikibazo bavuga bazakugamba batakubwiye akagupinga bicaye ukabwiriza basohoka gusa ko yavugaga ngo ni ukuka ariko bose banyenyekeye niho haba ikintu cyo gutuza abantu batayemereye ni ahangaha